nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu. Njye nababwiye ko buri kimwe cyose nzajya nyibagerezaho ku gihe, ariko namwe icyo musabye cyose mwagomba kuba nakibazanira. Reka tubashe kubabwira ko mu bakunzi ba Mr. Joinder TV bavuze ko bifuje uyu munyamakuru usanzwe akorera ko Inganji TV, ngo ko yaba akeneye ubundi busesenguzi bw'ibi biganiro kimwe nk'uko abakunzi ba Mr. Joinder basanzwe babikunda. None rero bakunzi ba Mr. Joinder TV, nanjye rwose nabyishimiye, nishimira komanteri mugenda munyandikira. Dore na kano kanya hari utwandikiye, dore ubu turi gukora ikiganiro kiri live, hari utwandikiye atubwira ko Inganji TV mwatwemereye ko atarageraho. Inganji TV, uyu muntu wamusubiza ngo iki? Ndamusuhuza rwose cyane, umukunzi wanjye by'umwihariko arankurikirana uyu munsi kuri Mr. Joinder TV. Yego rwose, n'uwari wanditse komanteri yuko iki kiganiro tugikoze kiri live. Reka tubashe kuba rero twababwira ko ibintu bikomeje kugenda bigenda neza. Reka tubabwire ko bagomba gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, batibagiye gukanda kuri ka kazogera. Bwana munyamakuru, ubu wabuherereye he? Twagwaye ikaze. Murakoze cyane bwana Mr. Joinder TV, reka mbashimire by'umwihariko. Telefone yari ndangajeho gatoya, niyo mpamvu nari ntinzeho gato ukabyara wizi telefone batuzanyemo, nabwo ni ikindi kibazo. Ariko n'ubundi ndahababereye abakunzi ba Mr. Joinder TV, Inganji nahageze kugira ngo tubanze gusesengura ndetse no kuganira ku birebana n'ibiri kubera ahangaha ku butaka bwa Congo. Urakoze cyane. Ubu kugeza kuri izi saha ubugiye kuduha ikiganiro, uherereye he? Ese aho uri hari umutekano cyangwa nta mutekano uhari? By'umwihariko ahantu ndi ni hamwe biri kunuganurwa. Tuvugana, ndi mu mujyi wa Goma. Yego, mu mujyi wa Goma. Ikiri kuvugwayo ni ikihe? Ese ingamba zihari zo kuri Perezida Tshisekedi ni izihe? Ko turi kumva ko ubu hadashize n'iminsi nk'itatu ngo yari amaze kuva mu mujyi wa Goma, akazatungwa n'amabuye n'abaturage. Ibi bintu hari icyo waba ubiziho? Yes, ubu rero tuvugana, amakuru agomeje kugenda acicikanya ku mbuga nkoranyambaga ndetse no ku bindi binyamakuru bigiye bitandukanye. Ariko umwuka hari hagati y'abaturage ba Congo ubwabo n'uyu muperezida wabo Felix Antoine Tshisekedi, ni umwuka utari mwiza, umwuka utari mwiza. Kandi n'ubundi nawe ari wowe wabyumva, ntibitumvikana cyane. Felix Antoine Tshisekedi, ingabo ze zigomeje kugenda nuko yagiye iharanira guca agasuzuguro kagiye gakorerwa mu minsi iri imbere, ariko ubu kugeza kuri iyi saha mu ijambo rikomeye cyane Sultan yaje kuvuga, nuko yavuze ko mu gihe Perezida Tshisekedi ataremera amabwiriza cyangwa se ibindi bikorwa runaka, byanze bikunze ko azabihomberamo. Ni ibintu birenze kwemera, ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu utabasha kwiyumvishamo, kumva ko FARDC nayo iri gupfa mu rufa rw'umunota kandi ari ingabo z'igihugu. Yego, komeza udusesengure kugira tumenye uko byifashe, tusobanukirwe nkaho uhereye mu mujyi wa Goma, ugomba kuduha ido n'ido no kumenya uko bimeze. Wagira ikintu mbaza nkaba nagusobanurira rwose? Ari ikindi kibazo? Reka nkubaze, abantu bavugaga ko hafashwe, byagenze bite kugira ngo bize kugaragara ko hatafashwe? Hehe hafashwe? Umujyi wa Goma. Kandi nanjye nakubwiye ngo umujyi wa Goma wafashwe, ibintu bimeze nabi. Bwana munyamakuru, dukunda kubaza ikibazo kimwe gusa ukakimara. Umujyi wa Goma turashaka kumenya wafashwe nande, uduha amakuru y'ukuri nk'umuntu uriyo apana kuko njye nakubwiye ko umujyi wa Goma wafashwe na M23. Sinzi impamvu ukunda kubaza ikibazo kimwe ukarinda ukirangiza amasaha atanu. Ni nayo mpamvu banditse. Reka tugaruke kuri ibi ngibi, tugaruke ku baturage bari kwicirwa mu mujyi wa Goma magingo aya. Noneho n'icyo babivugaho
Icyo nabivugaho byanze bikunze nuko M yavuze ko igomba kuzakoresha imbaraga izo arizo zose asigaye gaca agasuzuguro kagiye mu baturage basanzwe bari ku ruhande rwa FRDC. Icyo nta kindi yabivugiye nuko yari imaze kubona ko abaturage basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari kugenda bahohoterwa, ariko kugeza kuri izi saha bakaba batari guhohoterwa, ahubwo bakaba barimo bashaka kuba bakwihuza hamwe. Ariko wibuke ko emu ntabwo yigeze irwanirira, ntabwo emu yigeze irwanirira mu baturage, yarwaniriye mu basirikare ishaka kugira ngo ihangane nabo, ariko FRDC ijya no mu basivili ikabasha kubarimba imbago. Yego, yego, ni ibintu biteye agahinda, urukumva yuko rero ko ari ibintu utabasha kwiyumvishamo. Yego, none ubu ngubu magingo nyuma y'imirwano yabaye nyuma y'ubwicanyi bwakomeje kuba magingo ubu, noneho nkaho uhereye mu mujyi wa Goma wabaganiye n'abaturage ngo wumve intekerezo zabo n'ukuntu bameze kubera intambara bakomeje guhura nayo. Intekerezo zabo ni intekerezo rwose zisekeje cyane, kugeza kuri izi saha hari uwo nabashije kuba naganira nawe araje arambwira ati njyewe singomba kuzajya ku mwanya w'ingabo ziri gutsindwa, ahubwo reka nigiye ku mwanya wa ingabo za sadeke zari zihuriyemo n'ibihumbi icyenda. Ibyo bihumbi icyenda ugakubitaho n'ingabo za Burundi, izo zose nta kintu zigeze zikora. Zagaragaje imbaraga ndengakamere biza kuba ibyo busa. M ibakubitira muri Minova, za Mweso, Kirorimwe, Kibano. Ibyo byose biza kuba ikibazo gikomeye cyane. Mu byo rero njye nagaragaza no mu bushakashatsi bwanjye, yizera ko uriya mugabo perezida Tshisekedi yirukatse amahanga yose, ariko byabaye iby'ubusa. Mu kuba iby'ubusa, abonye ubimuyobe yajya gutira intwaro, imu irazivugana. Imaze kuzivugana byose ntibyagira icyo bitanga. Ni ibintu birenze ukwemera rero, ni n'ibintu binateye agahinda n'akababaro kugeza kuri izi saha, baramutse batitonda n'igihe bafite kuzagwa mu bihombo bikomeye cyane. Bwana Muyobe, avuga nuko nanjye njye nkabona ko perezida Tshisekedi ubwe yishyize mu bihombo bikomeye nyuma yo gukomeza kurwanya abaturage no gushotorana. Mu by'ukuri banenga perezida Tshisekedi? Yego rwose, kimwe nk'uko abantu bagiye bamuseka mu buryo bwiza cyane rwose, sinibaza uburyo ashaka kugaragaza ko afite imbaraga kandi ntazo afite. Ni ibintu bibabaje, ni ibintu biteye agahinda. Yego, ni ibintu biteye agahinda. Nk'ubu nko mu mujyi wa Goma ntawashidikanya ko emu ishigaje inzira nkeya kugira ngo ibe yayo, kandi Goma ni international, nta muntu utayizi. Ubwo urumva yuko nta kintu ishigaje, ishigaje gufata na Kinshasa. Emu 23 bivugwa ko noneho ku mugaragaro yemereye abaturage rwaho ni bwana koloneli wabo, ubwo harya bamwita n'umwe w'inzira kansiyeho. Alo, oyego, ndakumva. Waba wari utubwiye ngo iki? Koloneli wa M23 w'imvi hajya mwita ndede ko binshanzeho gatukanwa, ndatume ku kinyamakuru ndebe yemereye abaturage yego kugoma, none ugiye gufatwa nta guca hino. Bamwita Bahate Kato.